yakundaga isomo ryo muri Zaburi ya 23. Igihe yari arembye nashatse kumugeraho biranga, mwohereza message bwira umuntu wari umurwaje, ndavuga nzi ko mama ari kumva, musomere Zaburi ya 23. Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Numvaga nifuza ko aya magambo ayumva, kubera ko nari nzi igihe arimo. Murongo wa 4. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Numvaga nifuza ko uyu murongo awumva. Shyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Uburyo yababaragamo ntawe ushoboraga kumuhumuriza ngo agere ku mutima kugira ngo abashe kumva iryo humura. Ariko nari ngifite icyizere cy'uko iri jambo rishobora kugera ku mutima we. Yari akibasha gusoma, kuvuga byari gake. Twashakanye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu. Tubyarana abana 13. Kore imfura niwe wapfuye, abandi bana. Imana irakomeza iraturinda. Twashakanye ndi umukene mubi cyane. Urengereza. Nagiye gupakasa Uganda kabiri. Ntabwo nzuka mu Rwanda. Ya guhindura tasigara mu Rwanda kabisa ndani akazina kumugabo kumara umwaka umugabo ari mu Uganda atagiye mu nduru ngeze mu Rwanda muri 1962 mvuye Uganda umuntu yaje kumushinya kurira agiye kugira ngo abandiye kuraje umuntu ngako yamushinya kuri kashya sinjya bakwiye nzaba ariko umuntu yakoze ubafite ubuzima turara kuzana kuba muri yanjye nawe nubwo nta izi kumwe barakubitana amahembe twajyaga dukubitana amakofi ariko twajyaga dute tukivuza by'ukuri umukobwa wanjye yarakubita yarakabyaye ntawe utazi gusoma yatandika simfite umunyabwenge bahambaye ariko ntawe utazi gusoma yatandika. Naracuruje ndacuruza ibyo gucuruza ibinanira turabize mu Burundi. Reka njya gucuruza nawe uhinge. Imyaka nakoze ajya gucuruza murabizi nageze mu gahinga. Abana baba bari mu ishuri tugiye niyo kugira umunyeshuri igitwa babiri kugenda bakomeye. Noneho nabona amafaranga mbanye make nkaguza uwitwa inshuti yanjye, noneho nakaguza uwitwa inshuti tukajyana abana kubarera kugeza aho bakuriye. Abana bacu ntawe shall sound and time shall be no more, and the morning
eternal, bright and fair. When the Savior birth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of His resurrection share, when His chosen ones shall gather to their home beyond the sky,